Bene Imana, ndabaramukije cyane. Inkuru mpamo y'uyu munsi iraterura igira iti: "Nuko mu minsi yashize njya ku kazi nari nazindutse rwose. Ubwo uwitwa Munezero dukorana aba arinjiye, aransuhuza, arangije agira ati: 'Akariza, urabona ukuntu wicaye iruhande rw'ururabo rwiza?' Mpindukiye mbona koko iruhande rw'ahantu nkunda kwicara hari ururabo rwiza. Nuko ndamusubiza nti: 'Njye rwose ntarwo nigeze mbona kandi nkunda kwicara hano.' Munezero arongera ati: 'Erega kenshi umuntu abona ubwiza mu bintu akunda. Njye buriya nahoraga nibaza impamvu rutazana ururabo.' Nkurikije ibintu yansubije, nasanze nanjye ngomba kubaha indabo. Reka indabo tuzigire ibintu dukora buri munsi. Buriya mu buzima abantu bose siko babona indabo zawe. Bishatse kuvuga ubwiza bwawe, ubugwaneza bwawe, ubuhanga bwawe, urugwiro rwawe, ubumuntu bwawe n'ibindi byinshi ubagirira, kuko muri kamere yabo cyangwa ibintu baha agaciro ibyo bitarimo rwose. Akenshi abantu dukunze kubonamo icyo twari tugutegerejemo. Urugero, njye wirirwa wicara iruhande rw'ururabo sinari ntegereje ko ruzazana indabo. N'igihe ziziye sinigeze mbona ko zihari kuko kurabya kwarwo ntacyo bimbwiye. Ariko Munezero dukorana wari utegereje ko ruzana indabo yamenye ko zaje nubwo aticara hafi yarwo. Rero no mu buzima hari abantu benshi baba batakwitayeho rwose, ku buryo baba batanagutegerejeho indabo, ku buryo indabo zose wamera mu buzima bwabo batazigera bazibona, yewe n'ibyiza byose wakora batazigera babibona. Ahubwo ubwiza bwawe, indabo zawe zikabonwa n'abigendera cyangwa abari kure yawe. Umukunzi wawe, uwo mwashakanye, umuvandimwe wawe ashobora kutabona uburabo bwawe bukabonwa n'abandi. Isomo ry'ubuzima rero ririmo hano ni irihe? Nubwo izi ndabo ntigeze mbona ko zameze, nyamara Munezero yarazibonye ndetse biranamunezeza. Rero kuba abantu batabona ko ufite indabo ntibisobanuye ko utazifite. Abantu bakubonamo ibyo bari bagutegerejemo cyangwa ibyo bakunda. Soza reka ngire nti: nubwo ntabonye ubwiza bw'ururabo, ntirwigeze rurekera aho kuzana indabo, kuko kugira indabo kwarwo biri mu mwimerere warwo, nabibona cyangwa ntabibona, ntawuhagarika umwimerere kumera. Ushobora kuba hari ibintu byinshi byiza ukorera abo mubana buri munsi ntibabibone, ariko hari abandi babibonera kure kandi bikabanezeza. Komeza umere indabo, abaha indabo agaciro nka ba Munezero, uzabanezeza kandi nawe unezerwe, rimwe na rimwe banakuvomerere. Muhorane Imana.